Kristo bavandimwe, nshuti z'Imana, Yezu Kristo akuzwe. Kuri iki cyumweru cya 16 gisanzwe, umwaka B, turazirikana aya masomo matagatifu. Isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, umutwe wa 23, umurongo wa mbere kugera ku wa gatandatu. Zaburi ni ya 23, umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri A, uwa kabiri B kugera ku wa gatatu, uwa kane, uwa gatanu n'uwa gatandatu. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Abanyefezi, umutwe wa kabiri, umurongo wa 13 kugera ku wa 18. Ivanjiri ni ya Mariko, umutwe wa gatandatu, umurongo wa 30 kugera ku wa 34. Bakristo bavandimwe, aya masomo matagatifu tuzirikana kuri iki cyumweru araturarikira gutunganya neza inshingano twaragijwe kandi tukamenya kuzimurikira Imana igira impuhwe kuri bose, kuko ari byo bitanga amahoro nyayo mu ngeri zose z'abantu nta vangura iryo ari ryo ryose. Mu isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, Uhoraho aravugisha uwo muhanuzi amagambo akomeye ati: Baragowe abashumba batererana ubushyo bwanjye. Yeremiya 23, umurongo wa mbere. Gutererana izo waragijwe ni rimwe mu makosa menshi ashobora kuba yakorwa n'abashumba. Ni ikosa ryo mu cyiciro cyo kwirengagiza ibyo wagombaga gutunganya. Aha rero, iyo abashumba babwiwe bagacyahwa ko batererana intama, biba ari umwanya wo gukebura buri wese ufite abo yakagombye kwitaho, gufasha, kuvuganira, kuyobora, kwigisha, gutagatifuza, kugoboka n'ibindi bisa n'ibyo, ko natabikora neza uko ashoboye azabibazwa na Nyagasani. Ibi bihe turimo by'urujijo duterwa na corona ndetse n'amabwiriza yiyambitse, usanga hari benshi bishaka kugamburuza mu byo bakagombye gutunganya. Buri wese rero yakagombye gukangurwa n'iri jambo ry'Imana, akareba niba ntaho yadohotse yitwaje corona cyangwa se ibindi binaniza, maze agasaba Imana ngo imurinde gusubira mu kabande k'umusozi yari yarabashije kugera ku mpinga, mu gihe yaba abona isuri y'iminsi ishaka kumusubiza aho yari yararenze. Uhoraho ntavuga ko abateshutse ku nshingano zabo bagowe gusa, ahubwo anavuga ko agiye kubahagurukira akabahana, kandi ibyo bari bashinzwe akabishinga abandi bazabikora neza, kugira ngo abari bararenganye baronke amahoro n'agahenge. Ibyo byose Uhoraho azabikora kuko ari ntabera. Ubundi iyo uwari ashinzwe kukugirira neza agutereranye, biba ari agahinda gahetse amage. Amahirwe ariko bene muntu bagira nuko hirya y'imanza zose zashobora gucibwa muri iyi si, urukiko rw'ubujurire rusumba izindi zose ni ubutabera bw'Imana, kandi Imana ntirobanura mu butoni, ntirya ruswa, ntikoreshwa n'ikimenyane, kandi ntivangura ihereye ku marangamutima, inkomoko cyangwa ubwoko. Mu isomo rya kabiri ryo mu ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyefezi, Pawulo aragaruka kuri ubwo buzima bw'abamenye Imana butanga amahoro kuri bose muri Kristo. Koko rero niwe mahoro yacu. Ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyefezi, umutwe wa kabiri, umurongo wa 14. Abamenye Kristo ntibavangura Abayahudi n'abatari bo. Iyo bavuze Abayahudi n'abatari bo, ahari Abayahudi ushatse wahasimbuza icyo ujya ukeka ko uri cyo cyangwa icyo bavuga ko uri cyo mu byiciro by'amatsinda cyangwa ubwoko, usanga bamwe na bamwe bashyira imbere kandi bakanabihuza n'ubukristu, nyamara ubundi bihabanya cyane. Abamenye Kristu koko ntibarema urukuta rw'urwango, inzika, itegeko n'amabwiriza bibangamira imibereho myiza, amahoro n'ubuzima muri rusange. Pawulo abisobanura agira
ati yakuyeho itegeko n'amabwiriza ariherekeza kimwe n'imigenzo yabyo kugira ngo bombi ari umuyahudi ari n'utari we abahindure umuntu umwe mushya muri we bityo agarure amahoro. Ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyefezi umutwe wa kabiri umurongo wa 15. Iyo Pawulo avuze ibijyanye n'inkuta Kristo yashenye z'ibyashoboraga gutandukanya abantu, ni nk'aho yanavuze ko yavanyeho inzitwazo zose zashoboraga kugirwa impamvu n'uyu cyangwa uriya kugira ngo agire ibyo yangiza, ahungabanya cyangwa se yirengagiza gutunganya. Mu Ivanjili ya Mariko twateguriwe none, turumva intumwa zivuye mu butumwa aya nabwo bwa mbere ziteranira iruhande rwa Yezu maze zimumenyesha ibyo zari zakoze byose n'ibyo zari zigishije byose. Ivanjili ya Mariko umutwe wa 6 umurongo wa 30. Zari zinaniwe kandi zari zakoze byinshi. Byabaye ngombwa ko Yezu azibwira ati nimuza hitaruye hadatuwe maze muruhuke gatoya. Ivanjili ya Mariko umutwe wa 6 umurongo wa 31. Nubwo bari bananiwe kandi badafite n'umwanya wo kurya, ntibyababujije ko bakomeza ubutumwa, kuko bagumanye na Yezu hamwe n'imbaga nyamwinshi y'abantu baturukaga imihanda yose birukira aho Yezu n'intumwa bari bari, maze hamwe nabo bakigishwa byinshi n'umushumba mwiza. Muri Ivanjili turumvamo byinshi byo kwiga no kwigana, ariko kandi muri byo ntitwabura kunyurwa by'umwihariko n'ukuntu Yezu yabwirije abazamubera intumwa ko bagomba kujya bagira igihe cyo kugaruka iruhande rwe ngo bamuhe raporo y'ubutumwa. Ntiwabasha gukora ubutumwa neza utagira n'igihe cyo kubwira Yezu ibyo wakoze n'ibyo wabuhuriyemo nabyo. Ngicyo cya gihe umwogeza butumwa wese agomba kugira mu isengesho rya buri munsi nta rwitwazo rw'uko ubutumwa bwamunogonoye. Ntitwabura kunyurwa n'uko Yezu yagennye ko abamukorera bagomba kugira ibihe byo kwiherera bari ahantu hadatuwe ngo bibabere uburyo bwo kwisuganya bari kumwe nawe kandi banaruhuke. Ntitwabura kunyurwa n'urugero rwiza Yezu yatanze imbere y'intumwa ze rwo kutirebaho ahubwo akareba icyo imbaga yamuganaga yari isonzeye maze akabagirira impuhwe agatangira kubigisha. Biratangaje kuba ubwo yari agiye mu kiruhuko bibaye ngombwa ko ahindukira agahindura gahunda ntagendere ku byo yari yateguye cyangwa se yaramaze kuvuga gusa, ahubwo akareba igikwiye mu gihe gikwiye ngo amare inyota abari bameze nk'intama zitagira umushumba. Yezu ni umushumba mwiza utazimiza, ni umushumba wita ku bashumba kandi akanita no kubaragirwa n'abo bashumba. Ibyo byombi biragaragara mu Ivanjili ya none. Ni umushumba mwiza umenya icyo buri wese akeneye kandi akakimuha ayobowe n'urukundo n'ubwitange butabara amasaha cyangwa amabwiriza. Hari byinshi aya masomo matagatifu yatuma twibaza cyangwa se tukabibaza abandi, kandi byaramuka bibonewe ibisubizo bigasiga impinduka nziza aho turi, aho dushinzwe, aho dukorera ubutumwa cyangwa se mu buzima bwacu n'ubw'abacu. Niba ijambo ry'Imana ryagize riti baragowe abashumba batererana ubushyo baragijwe, waba wibuka kuba maso ngo utazaboneka muri abo? Waba se wibuka gutunganya neza inshingano zawe nta rwitwazo urwo ari rwo rwose rwaba urushingiye ku marangamutima, ivangura, umunaniro, COVID cyangwa andi mananiza y'ubuzima atajya bura kwitumira? Tureke se iby'abashumba batererana abo baragijwe. Ese ubwo tunakubise agatima kubaragirwa bashobora kuba batererana abashumba babo? Aho twaba tugiye hanze y'amasomo ya nonera? Niba intumwa zaragarutse guha raporo wazitumye,
aho waba wibuka guha Imana raporo ya buri munsi, ibyo wiriwemo n'ibyo wahuye nabyo mu kazi cyangwa ubutumwa. Niba Yezu yarabwiye intumwa ze ngo bajyane ahitaruye maze bakajya mu bwato bakambukira ahantu hadatuwe kugira ngo biherere, we waba uheruka kugira umwiherero ryari? Mu byo ushyira mu iteganyabikorwa ryawe, se ujya wibuka kuwushyiramo? Ujya ugira se abo ushishikariza kugira igihe cy'umwiherero, uhereye kubo mubana, abo mukorana, abana, uwo mwashakanye n'abandi bagize amahirwe yo kukugira nk'inshuti, umuturanyi, umuvandimwe cyangwa se andi masano nawe uzi ufitanye nabo? Dusabe Yezu ngo aduhe imbaraga zo kurangiza neza inshingano dufite ku bandi, tumusabe ishyaka ryo gufasha abadufiteho inshingano kuzisohoza neza, kandi aturinde inzitwazo zituma tumuburira umwanya mu buzima bwacu, kuko niwe mushumba mwiza nk'uko abihamenya agira ati, nige mushumba mwiza. Umushumba mwiza yigurana intama ze. Ibi tubisanga mu Ivanjili ya Yohani umutwa 10 umurongo wa 11. Nyagasani Yezu nabane namwe, abarinde kandi abahe umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mwari kumwe na Padiri Jean Damascene Habimana ukorera ubutumwa muri Paruwase Gihara, Diyoseze ya Kabgayi. Thank you.